Senga Emmanuel abandi umuhanzi gakondo ucuranga gikoresho nyarwanda cyitwa iningiri umubita umuziki kabisa abantu bakishima cyane ariko nshobora kuririmbira mu bitaramo mu makwe ndetse no muri party ya aha umuntu yakoze pate anumaho mugenda nkamuririmbira kama amafaranga ya hanyuma ubuzima bugakomeza ndabikora kabisa na n'ubu nibyo binunze wenda muri iyi minsi njya nko mu tubari dutandukanye mase nareba aho abantu bari cyangwa se aho abakire bishimye